Hello guys, buriya iyo uramutse wujuje ba subscribers 1000, ukaramuka wujuje ama subscribers 1000 nk'uko YouTube iba yarabigennye ko ugomba kumonetiza wujuje ama subscribers 1000, YouTube ikohereza SMS muri email igushimira, ikubwira ati: "Congratulation, subscribers 1000." Murabibona hano muri ino screen yanyu, urabona uko nanjye hano YouTube yanyandikiye irimo inshimira uburyo ki subscribe nzujuje, iri kunshimira. Urabona uko hano bimeze. Ibi ngibi rero urabibona hano uko bigiye bimeze. Aha ngaha ikwereka urugendo wanyuzemo nyine, uhereye kuri 0 ukazamuka ukagera ku 1000, ku mubare bashaka. Ibi ngibi rero bikaba aba ari urundi rwego uba ugezemo. YouTube iba igiye yakumenya neza, iba igiye yatangira kwamamara cyane, ukazamuka hejuru cyane. Niyo mpamvu rero nawe ukiri mu nzira utari wabona aba subscribers 1000, icyo nkusaba twafashanya ukanyandikira muri comment ngo "fasha", nkagufasha tukazamurana. Kubaho ni ugufashanya, kandi ubu ngubu subscribers ziruzuye 1000. Icyo nkusaba ni ukundebera videwo ikagera ku musozo, tukajya tubana umunsi ku wundi. Ndabakunda mwebwe mudahwema kutuzirikana, mugakanda like, mugasharinga, mukareba na videwo zacu zikagera ku musozo. Reka mbatere yambu, ndabashimiye, mukomeze kugira umwaka mushya muhire wa 2025, uzababere uw'amata n'ubuki, muzabyare muheke, muzahahe muronke. Ndabakunda, ndabakunda cyane cyane. Ciao ciao.